Ndabasuje kandi mbahaye ikaze mwese muri iki cyegeranyo gikomatanyije ibice bitatu bive muzi n'imuzinga amateka y'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda. Ubutumwa bw'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi bwageze mu Rwanda nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose. Abagabo babiri Rwanda na Henimoni bagarukwaho cyane kuko aribo bagize uruhare rukomeye kugira ngo itorero ry'Abadiventiste rigere mu Rwanda. Bahakoze umurimo ukomeye cyane, bahahanga za misiyoni zirakura mu Rwanda habaye inyoni kugeza ubwo ubutumwa bwambutse mu bindi bihugu duhana imbibi harimo n'u Burundi. Ikaze kuri mwese, Ndi Sami Celestin. Itorero ni umuyoboro washyizweho n'Imana ku bw'agakiza k'abantu. Ni igihome cy'Imana, ni umudugudu wayo w'ubuhungiro yashyize ku isi yagomye. Kuva mu itangiriro, abantu b'indahemuka bari bagize itorero ku isi. Buri gihe Uwiteka yabaga yifitiye abarinzi bahaga ubuhamya buzira amakemwa abo mu gihe cyabo. Aba barinzi batanze ubutumwa bw'imbuzi, kandi igihe bahamagarirwaga kurambika intwaro zabo, abandi bakomezaga umurimo. Iri torero muri Bibiliya rigaragara kuva mu itangiriro kugeza mu byahishuwe. Mbere yuko twimbika muri iki gice cya mbere cy'amateka y'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda, reka turebe aho ryahereye kugira ngo rigere hano iwacu. Itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi ryatangiriye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bigizwemo uruhare rukomeye n'umugabo William Miller. Yavukiye i Pittsfield tariki ya 15 Gashyantare 1782. Yari umuhinzi, aza no kuba umukapiteni mu ntambara yo mu 1812. Yaje kwinjira mu itorero ry'Ababatisita, gusa ntiyakomerera. Yari yariyize ubuhanuzi bwa Daniel igice cya 8:14, hamwe havuga ngo arabasubiza ati, bizageza iminsi 2,300 ko bukeye bukira, nyuma ubuturo bwera bubone kweza. Kubw'ibyo yaje kwemeza umunsi n'itariki byo kugaruka kwa Yesu, biza guhinyuzwa na mugenzi we Hiram Edson bitewe n'ibonekerwa yagize ari mu murima w'ibigori. Abona Yesu ava ahera ajya ahera cyane ho mu ijuru mu cyimbo cyo kugaruka kwe. Izina Abadiventiste b'umunsi wa karindwi ryatoranyijwe n'iri tsinda ryarimo abandi nka Ellen G. Harmon, Joseph Bates, James White, John Andrews n'abandi nka Uriah Smith tariki ya mbere Ukwakira mu 1860, ariko ryemezwa 21 Gicurasi mu 1863. Icyo gihe itorero ryari rifite abizera gusa 3,500. Ese ni mpamvu ki yatumye bitwa iri zina? Basanze ari ngombwa gukomeza gutegereza Yesu, ni nabwo busobanuro bw'ijambo Adventiste. Ikindi, basanze amategeko 10 yose agomba kubahirizwa, harimo n'irya 4 ryibutsa abantu kuruhuka umunsi w'isabato ari wo wa karindwi. Uretse ibyo kandi, icyo gihe abari bategereje kugaruka kwa Yesu bari uruhuri, niyo mpamvu bagombaga gushyiraho itandukaniro. Ngayo nguko rero, tugaruke hano iwacu mu Rwanda. Iyo ugiye mu mateka y'itorero ry'Abadiventiste hano mu gihugu cyacu, akenshi humvikana Rwanda na Henimoni. Aba bagabo nibo bazanye bwa mbere ubutumwa bw'Abadiventiste mu Rwanda. Bahahanga za misiyoni ndetse bagira uruhare rukomeye mu kwagura ivugabutumwa rirenga imipaka. Rwanda bitaga Deruve kubera kutamenya kuvuga izina rye, yakoze umurimo ukomeye mu ihangwa rya misiyoni ya Gitwe, ari nayo yabimburiye izindi, ikanaba umubyeyi wa Firidi zimwe ziriho ubu aho ni muri Firidi y'u Rwanda rwo hagati, Central Rwanda Firidi, ni mu karere ka Muhanga. Henry Monnier uzwi ku izina rya Munyeri, uyu nawe yabaye umubimbuzi w'itorero n'ivugabutumwa mu gice cy'u Rwanda, cyane cyane rw'amajyaruguru. Haje no gushingwa misiyoni ya Rwankeri. Ubu ho ni muri konferansi y'amajyaruguru, North Rwanda Conference, mu karere ka Nyabihu. Nyuma y'intambara ya mbere y'isi, nibwo umubirigi Rwanda yagejeje ubutumwa bw'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda. Amateka avuga ko akimara kubwakira yumvise afite ishyaka ryo kuzabumenyekanisha
akabumenyesha abandi by'umwihariko muri Afurika. Mu 1919 ari mu Bwongereza yaje kumenyana n'umuryango wa Henry Monnier, amwemeza ko bafatanya umurimo w'ivugabutumwa inaha iwacu muri Afurika. Monnier nawe yarabyemeye maze bashaka ibyangombwa batangira urugendo. Mu iherezo rya Werurwe abo bagabo bombi n'imiryango yabo bafashe urugendo bavuye mu Bwongereza baje muri Afurika baciye amazi. Kubera ko ubwato bajemo butari ubwa kijyambere, byatumye urugendo rwabo ruba rurerure. Kuva i Dakar amaherezo ubwato bwabo bugera Banana ku nkombe ya Atlantika, aho uruzi rwa Kongo rwisuka. Ngaho bageze i Boma na Matadi, bafata gari ya moshi ibageza aho bafatira ubundi bwato berekeza Stanleyville Kisangani. Ngabo bageze Tanganyika baciye Luaba, baba bahafatiye ubundi bwato bubageza ku mupaka wa Kongo n'u Burundi, maze bakoresha amaguru berekeza i Cyangugu mu Rwanda. Bageze i Rubengera kuri misiyoni y'Abaprotestani basanga baratashye kubera intambara. Rero yari afite uruhushya rwo gutuma aba muri iyo misiyoni, nuko we na bagenzi be bagize iyo miryango yombi baca Kabodi, abagore, abagabo n'abana baranatura. Bamaze gushira amavunane bagiye i Kigali basaba ko bafata misiyoni 3 z'Abadage, ni ukuvuga Rubengera, Kirinda na Remera Rukoma. Barabyemererwa. Umuryango wa Delove wahise wimukira Kirinda, uwa Monnier usigara Rubengera, cyane ko umufasha we yari yaragize ibibazo nyuma yo kubyara, bidatinze aranapfa. Ako gahinja gasigara karerwa n'umuryango wa Delove. Nongeye kubaha ikaze mwese muri iki gice cya kabiri cy'amateka y'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda, igice cyibanda ku mateka y'ihangwa rya misiyoni ya Gitwe na Rwankeri. Mu mwaka w'1920 Monnier yagiye i Remera Rukoma, ahatangiza amashuri yigisha n'amahame shingiro y'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi. Ibi kandi byakorwaga na mugenzi we Delove, batoza abantu kuruhuka isabato, kureka inzoga n'itabi no gutanga 1/10 cyo gukora umurimo w'Imana. Ikirinda Delove yatangiye gusana amazu ya za misiyoni, kubaka amashuri no gutera ibiti byera imbuto ziribwa n'ibyo kubakisha. Hashize amezi make aho haje gusubizwa Abaprotestani kuko bari bagarutse, nuko bibaka wa mugani w'ikinyarwanda ngo iyo nyiri umuringa aje utega akaboko. Igitwe ni ahantu hazwi muri uru Rwanda mu mateka y'itorero ry'Abadiventiste, cyane ko hanaje gushingwa misiyoni imwe mu zabanje hano mu Rwanda. Reka twanzike tureba amateka y'ihangwa ry'iyi misiyoni. Bamaze kubona ko ari ngombwa gushaka ahandi bashyira misiyoni, nyuma yo gusubiza von der Heyden bitaga amapfundizo barimo ze, Delove n'abantu be barahagurutse bagenda batazi iyo bagana. Mu nzira iva Kirinda ujya i Nyanza barakomeje baraharara, ndetse banahahurira na rezida w'u Rwanda. Bukeye bajya Gitwa hajya kwegera mu Nkomero, baranahakambika, banoza umugambi wo kuhubaka misiyoni. Aho Gitwe hari ahantu abantu bazanaga imirambo y'ababo bakayiharambika ikaribwa n'impyisi n'ingunzu. Amateka avuga ko umwami Mibambwe Sekarongoro yigeze kuhagera avuye mu Kinyaga. Imvura iramutungura abura aho yayugama, maze arahindukira ku gasozi arakavuma, abantu bose baragahunga. Nyuma yaho nta giti cyongeye kuhamera, haza kwitwa Gitwe kubera uduhanga tw'abantu twari tuhuzuye. Delove ntiyigeze agira ubwoba bw'iyo mivumo, ahubwo yaravuze ati, aha niho Imana yaduteguriye gushyira misiyoni, kandi aka gasozi kazahinduka agasozi k'imigisha. Kuhabonera uburenganzira bwa leta ntibyagoranye. Tariki ya 31 Mutarama 1921 nibwo hashyizwe ihema rya Delove aho Igitwe, aherekejwe n'abizera barimo Lazaro Miruho n'umuryango we, Mose Segatwa n'umugore we, Samuel Karekezi wari ukiri ingaragu, Eri Nkengabagoyi, Yohana Munyampundu na Jonathan Karisimbi. Yatangiye ibikorwa byo kubaka inzu ya misiyoni akoresheje imigano n'ibiti byavaga i Kirinda. Iyo nzu yari ifite metero 20 ku 10, ayubaka mu minsi 40 akabifatanya no kubwiriza ubutumwa. Muri iki gihe Delove yari muri ibyo bikorwa, Monnier nawe yari mu mirimo ikomeye i Remera Rukoma, kugeza igihe misiyoni zasubirijwe ba nyirazo biba ngombwa ko ayitanga. Yerekeje mu gice cy'iburasirazuba mu Buganza, akora umurimo afatanyije na Mata wari waraturutse mu gihugu cya Kenya. Ariko nyuma y'igihe gito
uza gukomwa mu nkokora nuko aho bashakaga gushyira misiyoni haje umushinga wo kwanyuza umuhanda wa gari ya moshi, biba ngombwa ko bahava bakajya gushaka ahandi. The Love yasanze bagenzi be babiri tumaze kuvuga haruguru mu Buganza, bafatanya urugendo berekeza y'Ibirunga mu majyaruguru y'u Rwanda. Bageze i Kibari bashaka kuhacumbika, ariko abantu baho barabamenesha bagenda batareba inyuma. Barakomeje bagera i Rwaza basanga padiri yarashinze ibirindiro, bambuka Mukungwa bazamuka Mpenge bagera mu Murera wa Nyange. Amakoro n'ubutaka bwaho budafite ibumba n'amazi birabatonda. Bavuye aho munsi y'Ibirunga barakomeza baragenda, bageze mu Rwankeri ku gasozi kitwa Rwamikeri barahashima kuko hari amazi n'ibumba bifuzaga. Ako kanya baratuye banafata icyemezo cyo kwashinga misiyoni. Ijoro rya mbere ntiryabaguye neza kuko ryarimo imvura yiganjemo umuyaga wanatwaye amahema yabo. Abaza aka gace ni mu karere ka Nyabihu, ni ahantu harangwa n'imbeho nyinshi. The Love wari waje aherekeje Moniye yasubiye i Gitwe, maze mu minsi mike uyu bitaga Munyeri nawe asubira mu Buganza kujya guhambira utwe ngo ature kuri misiyoni ya Rwankeri. Ahahinga mu cya 922 Moniye yararwaye cyane, maze kuko The Love yabasuraga kenshi amwohereza iwabo mu Busuwisi ngo yivuze anashaka undi mugore. Twibukiranye ko mbere yari yarapfuye bitewe no kugira ibibazo nyuma yo kubyara ka gahinja karezwe n'umuryango wa The Love. Amaze gukira rero yagarutse yarashatse undi mugore witwaga Olga Pavlov. Mu 1922 nibwo misiyoni yahanzwe. Ivuriro rihari na magingo n'ubu ritangira gukora mu 1923. Mu 1924 Yohana Ruvugihomvu na Petero Rukanguranjunga barabatijwe. Aba Banyarwanda babaye abakozi ba mbere bafashije ababimbuzi kubwiriza ubutumwa bwiza. Bari baravanye na Munyeri Remera Rukoma, kandi kuri bo haje kwiyongeraho abandi, maze umuriro wari umaze gukongeza ukomeza kwaka. Nta wabura kuvuga ko kandi mu 1925 aribwo Mariya Nyirabigwagwa, umubyeyi umugore wa mbere yabatijwe. Icyo gihe ntibyari byoroshye kubona abategarugori bitabira ibintu by'inzaduka nk'amadini. Nanone mbahaye ikaze muri iki gice cya gatatu gishyira akadomo ku mateka y'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda. Kikaba igice gikubiyemo ibyo kubakwa kwa misiyoni ya Ngoma hazwi nko ku Mugonero, kubaho no guhangwa kwa firidi zitandukanye mu Rwanda, ndetse n'ivuka rya Union y'u Rwanda, Rwanda Union Mission. Tariki 24 Kamena 1929 The Lord yatorewe kujya gukora umurimo muri Union ya Congo, bituma ava mu Rwanda. Kubera akazi kenshi yongeraho ko yari amaze gusaza no kunanirwa, yarwaye indwara y'umutima. Tariki 12 Werurwe 1949 arasinzira, arapfa. Mu yandi magambo, ihangwa rya misiyoni ya Ngoma ariho ku Mugonero. Mu mwaka w'1931 Matawe na Dr. Stages basize Bwana Munyeri mu Rwankeri bajya Ngoma ku Kibuye aho ku Mugonero. Bahageze muri Nzeri uwo mwaka, Stages yatangiye kuvurira by'agateganyo imbere y'ihema yari acumbitsemo. Mata nawe atangiza ibikorwa by'ivugabutumwa. Amagambo ya Ngarambe Athanase ari mu gitabo cy'Amateka y'itorero ry'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi mu Rwanda aravuga ati: Data bari n'abasi bisoma imbwa yabanje kujyana n'uwo muganga ku Mubuga. Bahageze basanga Abagatulika barahabatanze, bakomeza urugendo berekeza kuri Ngoma. Ntabwo ariko amahirwe yabasekeye kuko bahabirukanye, barakomeza bagera i Muramba, naho ntibyashoboka bagaruka kuri Ngoma. Kuri iyo nshuro Chef Ndakebuka yemera kuhabaha, akomeza avuga ko nyuma aribwo Mata yaje, maze bafashijwe na Petero Rukanguranjunga na Barinabasi bisoma imbwa batangiza amashuri. Misiyoni n'ivuriro byabaye intandaro yo gukomeza umurimo w'ivugabutumwa muri ako karere. Buravugwa ndetse burambuka bugera mu birwa bya Ijwi mu Kivu, dore ko kubahaza ari hafi y'iyi misiyoni. Nguko uko iyo firidi yabayeho. Gitwe yakomeje kwaguka yerekera mu burasirazuba bw'u Rwanda. Ubutumwa bugera i Kigali, Byumba, Kibungo n'Umutara. Twibuke ko aha Moniye yari yarahageze nubwo atahatinze. Byumvikane rero ko hari abantu bake bari bazi kuri ubu butumwa. Abadiventiste nabo niko baturukaga hirya no hino mu gihugu
berekeza mu mujyi wa Kigali ku mpamvu zo gushaka akazi, gukora ubucuruzi, kwiga n'ibindi. Ibi byatumye havuka igitekerezo cyo guhanga firidi Kigali. Mu 1935 firidi yarahanzwe maze Pasitoro Baraburiye atorerwa kuyiyobora. Muri icyo gihe yacumbikaga ku mwizera Buzana Nikodemu kubera ko atagiraga aho kuba. I Nyamirambo niho habimburiye ahandi hanaba icyicaro cya firidi. Abizera nabo ntibahwemye gukora kugira ngo umurimo w'Imana ujye mbere muri uyu murwa, batibagiwe ahahakikije. Mu 1976 habaye ihinduranya. Pasitoro Baraburiye ajya mu Rwankeri, naho Pasitoro Rwamiheto ajya i Kigali. Icyo gihe nibwo havutse amatorero ya Muhima, Remera na Gikondo. Ibibanza biragurwa, insengero nyinshi zirubakwa. Nguko uko firidi ya Kigali yabaye. Gitwe ntiyarekeye aho kubyara, yaragutse cyane, igera mu majyepfo, ubutumwa bufata Butare na Gikongoro. Mu 1970 icyifuzo cyo kugabanya ifiridi cyarakomeje, kuko nanone yari imaze kuba nini. Mu nama yabereye Malawi tariki ya 17 Ugushyingo 1970 hafatiwe icyemezo cyo kuyigabanya, maze bateye ibuye rimwe ryica inyoni ebyiri, bituma havuka firidi y'amajyepfo ifite icyicaro i Butare, na firidi y'u Rwanda rwo hagati ifite icyicaro i Gitwe, igakorera muri perefegitura ya Gitarama, ubu ni mu karere ka Ruhango. Firidi y'amajyepfo y'u Rwanda yabanje kuyoborwa na Sebujisho, mu gihe y'u Rwanda rwo hagati yayobowe ku ikubitiro na A.K. Phillips. Nguko uko firidi y'amajyepfo yabayeho. Mu 1970 habayemo ibikorwa byinshi bitandukanye kandi bikomeye mu itorero ry'Abadiventiste hano mu Rwanda. Umurimo wakomeje gukora no gutera imbere muri izi firidi zari zimaze kuvuka, ari nako ukorwa mu bigo by'amashuri no mu bitaro. Mu 1984 abizera b'itorero bakabakabaga 142,381. Muri uwo mwaka nibwo havutse Union y'u Rwanda, iyoborwa ku ikubitiro na RGP. Naho mu 1995 Amoni Rugerinyange aba umunyarwanda wa mbere wayihuye. Uhereye icyo gihe ntabwo umurimo wahagaze, hakomeje kuvuka ibigo by'amashuri abanza, ayisumbuye na za kaminuza n'amavuriro atandukanye. Ivugabutumwa naryo rikomeza gukorwa ubutitsa. Mu ibarura ry'abaturage rya 2017 rigaragaza ko u Rwanda rufite abaturage 1,12,159 n'abaturage 586. Itorero ry'Abadiventiste rifite abizera basaga 800,000, ni hafi 7% by'abaturage bose batuye mu Rwanda. Ni ukuvuga ko nibura mu Banyarwanda 16 haba harimo umudiventiste umwe. Ndabashimiye cyane. Ibikuye muri iki cyegeranyo mwabisoma kandi musura urubuga rwacu rwa Itabaza kuri wa3.org, no mu gitabo cya Ngabo biri ku nzira Jerome cyitwa Amateka y'itorero ry'Abadiventiste umunsi wa 7 mu Rwanda. Ngende Sami Celestine. Mukomeze kugira ishya n'ihirwe, mpagarike n'ubugingo.